RedBlue JD. The Garden of Eden is one of the most famous settings in the Bible. A peaceful garden oasis God created as a home. None se mukuri ni urubuto bwoko ki rwariwe? Nkuko natangiye bikubwira, abantu benshi bakunda kwibaza bafite amatsiko menshi yo kumenya ngo ni urubuto bwoko ki rwariwe n'abakurambere bacu aribo Adamu na Eva, bigatuma icyakinjira mu bantu. Kuri iyi ngingo, hari benshi bavuga ko Bibiliya yanditse mu buryo bw'imvugo shusho, metaphor. Ibyo bigatuma nta rubuto nyakuri Imana yababujije, kuko bishoboka ko hari ikimana yababujije gukora bakanga bakagikora, nuko bikazana icyaha. Nuko abantu bagafata icyo bakoze bakakigiranya n'urubuto, ngo kuko ari cyo kiribwa cyari gikomeye muri Eden. Abayuda benshi bo bizera ko urwo rubuto bishoboka ko zari ingano cyangwa imizabibu, ko hari n'abavuga se ari uko Adamu na Eva bakoze imibonano mpuzabitsina. Buri wese warimwe yarimwe ku buryo agira amatsiko y'ikintu atazi. Ibyo bituma bamwe bajya bakora ubuvumbuzi bitewe n'uko bagize amatsiko yo kumenya ikintu runaka. No mu bijyanye n'iyobokamana, hari byinshi umwana w'umuntu atigeze asobanukirwa. Hari n'ababyita amayobera matagatifu, by'umwihariko mu bigaragara mu gitabo gitagatifu Bibiliya. Urugero rwiza, abantu bagiye bibazaho Imana y'ubwayo yaba yaraturutse. Niba koko Imana ariyo yanditse Bibiliya, bitisa ari abantu ubwabo bayanditse bitewe n'uko bifuzaga ku isi y'ubwayo yagakwiye kumira, n'ibindi byinshi. Mu kuri, Bibiliya ivuga ko inkomoko y'icyaha ari Satani. Ubwo ni ukuvuga Adamu na Eva yatumye basoroma rwa rubuto Imana yari yababujije, nuko birengaho kubwo gushukwa na Satani bararurya, ubwo icyaha kibakinjiye mu bantu ndetse batangira no gupfa, kuko niko Imana yari yarababwiye. Rero kuko ku isi hariho imbuto nyinshi, bituma benshi bibaza urwo rubuto rwari rwo. Ese ubundi koko urwo rubuto ni bwoko ki? Ni pome, ni icunga, ni nanasi, ni watermelon, ni papayi, ni indimu, bitise n'umwembe? Nuruhe rubuto Imana yabujije Adamu na Eva nyamara yari yarabemereye izindi? Kuko hari benshi se bagiye bagerageza kugenekereza bavuga urwo rubuto nuruhe babonye? Ese ubundi ni urubuto nyarubuto tuzi? Bitise n'ikindi bakoze bagereranya n'urubuto? Nitwa David Kayiranga, ni kuri RedBlue JD. Ikaze. Reka duhere mu gitabo cyitwa Itangiriro, igice cya kabiri, ku murongo wa 15 kugera ku murongo wa 17. Handitswe ngo: Uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka Imana iramutegeka iti: ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Aha ni igihe Imana yari imaze kurema Adamu imushyize mu ngobyi ya Eden, nuko Imana inshingano zo kuyikorera akayitaho. Gusa muri uko kumuha inshingano, yanamuhaye amabwiriza agomba gukurikiza. Yamwemereye gusoroma ku mbuto zose zari mu ngobyi ya Eden, ariko nyine imubuza igiti kimwe cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi. Icyo gihe nibwo Imana yabonye ko atari byiza ko Adamu aba wenyine, nuko imuremera umugore we waje kwitwa Eva. Gusa dukurikije Bibiliya, tubona ko Lusifa cyangwa se Satani yari yarirukanwe mu ijuru ngo nuko amanukana umujinya kuzabuza umwana w'umuntu kubaho neza, inagambirira ko uwo muntu atazajya kuba mu ijuru bitewe n'uko we yari akuweyo kandi azi n'ukuntu ari heza cyane. Ubwo nibwo Satani yaje mu ishusho y'inzoka asanga Eva bagirana ikiganiro kirekire kandi cyihariye. Satani yumvishe Eva ubwo Imana yabashutse kwa ubwo Imana yababujije kurya kuri rwa rubuto kugira ngo batazagira ubushobozi nk'ubwayo, bityo nabo bakaba nk'Imana. Tubwirwa ko Eva yumviye inzoka asoroma kuri cya giti Imana yababujije arajya, nuko ahereza n'umugabo we nawe yanga kumusuzugura nawe arajya. Mu Itangiriro igice cya gatatu umurongo wa gatandatu kugeza ku murongo wa karindwi haranditse ngo: uwo mugore abonye ko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari icy'igikundiro kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, arasoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Inkuru y'abana bo muri Bibiliya
ikomeza ivuga ko bamaze gukora ibyo bakekaga siko byagenze, ahubwo birukanywe muri Eden, ndetse ngo ubwo nibwo icyaha cyinjiye mu bantu. Ubwo ni nabwo Kayini umwana wabo w'umuhungu yishe murumuna we Abel. Aha niho abantu benshi bahera bavuga ko Adamu na Eva basuzuguye itegeko ry'Imana. None se mu kuri ni urubuto bwoko ki rwariwe? Nkuko natangiye bikubwira, abantu benshi bakunda kwibaza bafite amatsiko menshi yo kumenya ngo ni urubuto bwoko ki rwariwe n'abakurambere bacu aribo Adamu na Eva, bigatuma icyaha cyinjira mu bantu. Kuri iyi ngingo hari benshi bavuga ko Bibiliya yanditse mu buryo bw'imvugoshusho metaphor, ibyo bigatuma nta rubuto nyakuri Imana yababujije, kuko bishoboka ko hari ikimana yababujije gukora bakanga bakagikora, nuko bikazana icyaha. Nuko abantu bagafata icyo bakoze bakakigiranya n'urubuto ngo kuko ari cyo kiribwa cyari gikomeye muri Eden. Abayuda benshi bo bizera ko urwo rubuto bishoboka ko zari ingano cyangwa imizabibu, ko hari n'abavuga se ari uko Adamu na Eva bakoze imibonano mpuzabitsina. Tukiraha umuntu ashobora kubihuza n'ibyanditswe muri Bibiliya, bityo bikaba byategerezweho cyane. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara abantu babara, kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe, nawe azagutwara. Uko ni kwanditswe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3:16. Aha bari bamaze kujya kuri rwa rubuto, nuko bamenya ko bakoze icyaha barahunga, nuko Imana ibasanga aho bahungiye, nuko itangira kubabwira ibizababaho. Ubwo nibwo yageze ku mugore imubwira ari amagambo dusunya ruguru. Benshi bakunda kwibaza impamvu nyakuri Imana yisiha igihano cyangwa yabwiye Eva ko azabyara babaye. Ibyo nibyo benshi baheraho bavuga ko bishoboka ko Imana yari yarababujije gukora imibonano mpuzabitsina, nuko babikora Imana ikamuteza umubabaro mu gihe ari kubyara. Gusa nanone hakibazwa impamvu yaba yararemye Eva ku bwa Adamu ibizi ko bazabana nk'umugore n'umugabo nyine bazaryamana, kuko abana gatari byiza ko abaho wenyine. Bati birashoboka ko Imana yaremye Eva kugira ngo bazabyare baroroke, kandi sinzi niba byari gushoboka iki gikorwa kitabayeho. Ibyo bituma nacyo gikomeza gushidikanywaho cyane ko nabyo bishoboka kuba atari byo. Hanyuma umunyarwanda aravuze ngo agasuzuguro ni rwango. Ibi mbivugiye ko hari n'abavuga ko Adamu na Eva bazize agasuzuguro ko kuba barasuzuguye Imana. Ibi bayivuga bashaka kuvuga ko bishoboka ko hari umurongo ngenderwaho Imana yari yarahaye Adamu na Eva, cyangwa se itegeko runaka, nuko nyuma bakaza kurirengaho kubwo kuyisuzugura. Nuko rero iryo tegeko rikagereranywa n'urubuto. Adamu na Eva bamaze kujya kuri rwa rubuto Imana yari yababujije. Bibiliya ivuga ko amaso yabo yahise afunguka batangira no kubona ko bambaye ubusa. Benshi nabo bahera bavuga ko iyo batajya kuri rwa rubuto batari kumenya ikiza n'ikibi, kubwo kurenga ku itegeko Imana yari yarabahaye. Imana yabwiye Adamu ko azajya abona ibyo kurya ari uko yishe icyuya. Ibyo bivuze ko yagombaga gukora kugira ngo abeho. Gukora ubuvumbuzi ndetse n'ibindi byinshi bigenda bigerwaho na muntu byose bifite imvano yo kugumwa kwa muntu. Mu buvumbuzi buhambaye mwana muntu agenda ageraho bifite aho bihuriye no kuba Imana yarabwiye Adamu ko azabira icyuya kugira ngo abone ibimubeshaho. Ikindi kandi kuba amaso yaba yarafungutse bamaze kujya kuri rwa rubuto, ibyo bigaragaza ko batarajya kuri rwa rubuto amaso yabo atarafite ubushobozi bwo kureba ngo abe yanatekereza birenzeho. Urubuga alimentarium.org ruvuga ko ku bantu benshi batekereza ko urwo rubuto rwari pome, Bibiliya ivuga ko bibeshya, kuko muri icyo gitabo gitagatifu cya Bibiliya ntaho bigaragara. Gusa abahanga benshi bagerageje guhindura Bibiliya mu rundi rurimi rw'Ikilatini, basanze ijambo apple rivuga urubuto rwa pome, basanze mu Kilatini rwaritwaga maros, mu gihe kibi cyitwaga marom. Ibyo bigatuma bamwe batekereza ko urubuto rwariwe na Eva na Adamu rwari pome. Abakristo benshi bizera ko abakurambere bacu ari bo bacumiye ku muremyi Uwiteka Imana, mu gihe abandi bose bo bavukana icyaha, gusa bakizera ko Yezu yaje gukiza abantu ibyaha. Urubuga answersingenerasis.org rwo ruvuga ko nubwo birivuga ku rubuto rwa pome ngo ntabwo iruvuga ku rubuto rwari muri Eden, ahubwo ko rugaragara mu gitabo cy'indirimbo za Salomo. Uriya ninde uje azamuka ava mu butayu yegamiranye n'umukunzi we umukwe? Nakubyukije munsi y'umutapuwa, aho niho nyoko yakura mukwaga.
ni koko wakubyaye niho yakuramutswe. Aha ni mu gitabo cy'indirimbo za Salomo ibice 8 ku munwa wa 5. Ese mwamwumvise ijambo umutapuwa? Iryo jambo niko rwa rubuto rwa pome rwitwaga icyo gihe. Urwo ni rwo rubuto rutekerezwa ko rwariwe na Adamu na Eva nuko bacumura ku Uwiteka. Gusa nkuko nabikubwiye, ntabwo birivuga pome nk'urubuto rwari muri Eden, bitise rwariwe na Adamu na Eva. Hari n'indi mpamvu ituma abantu bavuga ko urwo rubuto rushobora kuba rwari pome. Ese reka mbabaze, ku bantu mwariye urubuto rwa pome hari utubuto tw'imbere rugira, ariko umva ko Imana yababwiye imaze kubarema. Kandi Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo, bizabe ibyo kurya byanyu. None se ko tumaze kubona ko Imana yabahaye imbuto zifite utubuto imbere, ubwo rubuto rwa pome hari utubuto tw'imbere rufitemo? Nibyo koko pome ifitemo utubuto imbere. Hari icyo nzi kuri ingingo, niba urariye urubuto rwa pome ariko urwiguriye, wabonye ko pome ifitemo utubuto imbere. Gusa utwo tubuto n'uburozi mu bundi, turiya tubuto buriya udukuyemo twose ukayiha umuntu mo igikoma ashobora kuba paralize, bivuze ngo wawe umuroze. Niba uri kubyumva neza, pome ifitemo imbuto imbere, wenda uzabirebe neza, gusa izo mbuto bivuga ko ari uburozi mu bundi. Nkuko umaze kubikubwira, bivuze ko pome nayo iri mu zindi buto zagombaga kuribwa, ntiyari bujijwe nk'uko ibyo bindi bivuga ko iki giti cyari pome cyari kibujijwe. Nk'uko natangiye bikubwira, hari n'abavuga ko bishoboka ko Imana yari yababujije gukora imibonano mpuzabitsina ngo noneho bakabirenga bakabikora bakisanga bakoze icyaha. Ibyo babihera kuba ari icyo gikorwa gishimisha umubiri kandi batari kwihanganira kubana buri munsi icyo gikorwa kitabayeho hagati yabo, kuko se Satani yabashutse gukora imibonano mpuzabitsina. Reka tubyumve neza. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti, mwororoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibindi byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Aha ni mu gitabo cyitwa Itangiriro, igice cya 28 ni kwanditse. None se ko twumvise ko Imana yari yarababwiye ko bagomba gukororoka, ubwo urumva igiyororoka ryari kubaho gute mu gihe cya gikorwa cyo guhuza ibitsina kitabayeho? Ntekereza ko bitari gushoboka keretse bibaye bya bindi by'uko Imana ishobora byose, wenda kwa kundi Yesu yavutse. Byanze bikunze, iki gikorwa cyari cyaragenwe ko kizabaho, kuko Imana imaze kurema Adamu gusa yabonye ko bidakwiriye kabaho wenyine, nuko imuremera umugore we ariwe Eva. Ibyo byari kugira ngo bazororoke. Rero ngo kuba abantu batekereza ko cyaha bakoze cyari cyo guhuza ibitsina kandi Imana yari yarabibabujije, ngo bishobora kuba nabyo atari byo, kuko rwose mu kubabwira ko bazororoka iki gikorwa abari baracyemerewe. Inyandiko ndende yitwa Paradise Lost, How the Apples Became the Forbidden Fruit, cyangwa se Paradise yabuze ni gute pome yahindutse urubuto rwabujijwe, yanditswe muri 2017 na Nina Matthews, akaba ari umunyamakuru wigenga. Ivuga ko mu kinyejana cya 4 Papa Damasus wa mbere yategetse umunyabwenge w'ibyanditswe bya Jerome, waje kuba umutagatifu Jerome, kuba yahindura Bibiliya yari mu gihe burayo maze akayishyira mu rurimi rw'Ikilatini. Uwo wari umushinga wari ufite imyaka 15. Iki gikorwa cyaje kurangira habonetse ijambo ry'Ikilatini Maros. Iryo jambo baje gusanga rivuga ikizira evil, kandi rinavuga urubuto rwa pome apple. Gusa hari n'izindi mbuto zishyirwa mu majwi nk'urubuto rwitwa figi, umuzabibu, citron cyangwa se ingano. Jamie Louise akaba umuhanga mu bya Bibiliya wavuga ko nta rundi rubuto Adamu na Eva bariye
kiretse kuba barasuzuguye Imana ntibayumvire. We kubwe avuga ko mu gukora icyaha kwa Eva ngo nuko yabeshywe na Satani. Mu gitabo cyo kubara igice cya gatandatu ku murongo wa gatatu kugera ku murongo wa kane handitswe ngo yitandukanye na vino n'ibisindisha bindi, ntakanywe umushari wa vino cyangwa w'igisindisha kindi, ntakanywe ibyo kunywa by'uburyo bwose byaturutse mu nzabibu, ntakarye inzabibu mbisi cyangwa zumye. Mu minsi ye y'ubunaziri bwe ntakarye ikintu cyose cyavuye ku nzabibu, naho kaba kabuto k'imbere cyangwa igishishwa cyayo. Aha mwumvisemo ijambo ngo muzabibu, mwumvamo n'ijambo umunaziri. Umunaziri yabaga ari umuntu watoranijwe n'Imana kugira ngo izamukoreshe iby'ubutwari ibintu runaka. Hari ibintu yamusabaga kudakora kugira ngo ayitunganire rwose. Urugero rwiza, nzi neza ko benshi muri mwe muzi nkuru ya Samson uvugwa muri Bibiliya, uyu washutswe na Delila. Uyu yari umunaziri w'Imana kuko Imana yari yaramuteguye ngo azakoreshwe nayo. Iyi nkuru dusomye haruguru mwumvise ko ibuzanya kurya bitise kunywa icyo ari cyo cyose cyaturutse mu muzabibu mu buryo bwose, ni ukuvuga kunywa inzoga zenzwemo, kutarya imbuto zayo, igihe n'igishishwa cyayo. Ibyo byumvikanisha neza ko urwo rubuto rutari rukwiye kuribwa na muntu Imana ikunda kandi ishaka gukoresha. Ibyo nabyo benshi babihiraho bavuga ko bishoboka ko arirwo rubuto Adamu na Eva bariye, cyane ko icyo gihe bari mu bwiza Imana yari yarabashyizemo mu gihe nta kintu na kimwe kindi yashakaga kucyabanduza. Inzabibu ngo zishobora kuba zifitanye isano n'ubusinzi, mbega ko umuntu wanyoye ngo ntakabuza arasinda. Ikindi kandi gifite ihure n'ubwambure cyangwa se kwambara ubusa, aho bavuga ko igihe Nowa yasindaga akambara ubusa yari yaranyoye umuvinyi cyangwa se inzoga yinzwe mu muzabibu. Ibyo bigatuma bitekerezwa ko ari shiti cyari cyarabujijwe muri Eden. Brenner ni umuyobozi wa komite ya Raison hagati y'insengero n'amasinagogi muri Venezuela, ndetse kandi akanaba no mu buyobozi bukuru bwa kaminuza Bar-Ilan muri Israel. Ni umwanditsi w'ibitabo. Umva uko hano Rabbi Brenner yabajije. Imagine if Adam would not have eaten that apple. Tekereza iyo Adamu atarya kuri rwa rubuto rwa pome. None si nawe kuki avuze urubuto rwa pome kandi twabonye ko bishoboka ko atari rwo? I said the apple because most people think it was an apple. Our rabbis don't think it was an apple. Maybe it was. Mvuze pome kuko abantu benshi batekereza ko yari pome, wenda yari yo kuko ntawamenya. Gusa birashoboka ko cyari igiti cy'inganzamarumbu kimwe cyari kibujijwe, ariko igitabo ntikivuga ko yari pome, kivuga ko rwari urubuto gusa. Igiti kimenyesha ikibi n'ikiza. Of a certain tree, the tree of knowledge of good and evil. Aha byumvikanisha neza ko abantu benshi batekereza ko ari pome, bikaba byarageze naho umubare munini ubyemeza, nyamara amakuri atari byo. Menashe Manis Hakem Friedman, umwanditsi, umuhanga mu bitekerezi, akaba umuyobozi mu idini rya Judayisme ya Kiyahudi uzwi ku izina rya Rabbi, wavuga ko mu nkuru ya Adamu na Eva kugeza n'ubu itarasobanuka neza ngo kuko yuzuyemo ibibazo byinshi. Avuga ko ubwo Imana ikibwira Adamu na Eva ko kurya kuri cya giti yababujije no gupfa bazapfa ngo hashize isaha imwe gusa babarabikoze, ngo rero bituma hibazwa ukuntu bare kuri cya giti mu gihe bazi neza ko bari buhite bapfa. Ibyo abona ko n'umuntu atabikora mu gihe bamubwiye ko ari bupfe, ngo icyo ni ikibazo gikomeye. Uyu mugabo Rabbi Manis Friedman yakomeje avuga ko nta bunyangamugayo bwa burimo kuba Imana yahita ihutiraho mu gihe umuntu akoze ikosa. Ndabashimiye, nitwa David Kayiranga, ni kuri RedBlue JD. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD.
bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ku uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.